Danyine bamucurika bakayamwiba kimwe nkuko natwe baduye mukira. Babaye mukira mu buye buryo rero. Uzi kuri mu bigenza. Eh haru tahana n'umugore se akamwima yo bavuganye. Ibyo bijya bibaho. Cyane ahubwo kanamukubita kwati wakigenga je twa. Batubesha anje ibyo bintu subwo umugabo yabikora amaze kurya tu. Yabikora. Apfa kuba yumva yuko ikibazo cye gikemutse. Gikemutse. Akavuga ati aho bigeze beka noneho nanjye muhemukire. Eh bundi tekenike no kwishyuza mbere. Aramutse ntawe ntawe urajyana n'umugabo muri izo nshuti zawe. Ngo ajyane n'umugabo. Noneho amafaranga bavuganye. Ayamuhe nyuma ya mwambura amaze kumurya. Eh bibaho. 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 Niko kambuze wavugaga guhemuka abantu. Barabahemukira cyane. Ugasanga arabikoze cyangwa se niyo presidence ayimutaye mabyimbyinda. Usa niba yamwishyuye igihumbi akamutamo presidence kiramumaririke. Afite abana agomba no kujyana ku ishuri. Ujya wumva ibiciro bakorera ari nk'amafaranga n'igihumbi baracyeye. Eh none se nk'umuntu yabwiye ati nshakira icyana cya 500. Mpita nkihiga da. Nanjye ubwo ngubwo mpita nkura 500. Kandi kiba gifite ku mavodo eh. Eh nanjye ndebe icyana kiza bitewe n'uwo muntu urukofi namubonanye. Hati niba afite ikofi kamushakira umwana ufite ikibuno. Cyane kimwe wowe wenda uje wowe ukamumbaza bitewe n'agaciro ndi kukubonana no kumeze. Eh bita ushaka kubibikira. Nana gutiza icyumba. Eh uraniye. Eh kuko mbona utari inyama. Leo nibwiye unije, iyo nije icyumba. Aha bitangiye kuryoha. Iyo nije icyumba nguhangahe. Cyangwa uriya mukobwa guhangana uwunyishyura ni umuhungu niyo tuba twabivuga niwe muba mwabivuganye ariko abo bahungu kuki baba badashobora kubajyana aho baba biterwa n'iki hari igihe baba bafite abagore hari igihe biba bimeze hari igihe baba bafite abagore njye nkunda kuganira n'abahungu benshi urabona yuko wajyana nimere nk'agahungu hari igihe bavuga ati ujyana indaya mu rugo wamara kuyigezayo wamara kuyikora igashaka gukwamika ukumva ko yaryama nko ku matera nziza bikanga kuva. This is life style y'abakinnyi bo mu butumwa bugufi. Kora subscribe, share, comment biremewe. Muzamutureme. Okay, ku bahungu nabo bajye bagura abantu bazi ko bafite ikofi kandi bagura abantu bazi ko amwe bayizigamye mu mahomu tu. Twebwe tureba. Kuko ni ukuvuga ngo urumva ko utangiye kuvuga neza. Ni ukuvuga ngo nibajya kuza mu bagore nk'aba baba bari hano bajye baza hari ayo basize kure. Ewana niyo nama nabagira kuko njye mba mbafite impuhwe kuko mbategereje umwe muri abo. Baba bazi ko nibaza bakasama barayo batwara. Ariko ni nabyo. Yes, ikiganiro ni lifestyle. Aha, wo mumva kuri mikoroni Vidi Frank nkuko bisanzwe kuri Rwanda Paparazzi TV. Nakubwiye nge Instagram yacu ubuga Vidi Frank M Bon Lucky. Hanyuma ukajya kuri YouTube yacu ugakanda subscribe. You can subscribe ureba inzogera ku ruhande nayo ukayikanda. Hanyuma rero turacyari hahandi hahantu nababwiye nge nkunda kwita igikondo. Niho tukiri mpuye n'undi mukobwa nawe nyuma yuriya noneho mpuye n'uwundi ariko musanze yicaye ahangaha sinzi ngo nawe niba ari muri ba bandi abarundi bita ngo badandaza amagara ntabyo nzi gusa ndabona cyeye cyane yowe rwose ntabwo aragaruza nta n'uwaba mushaka we yanamutwara simbizi sister makuru yawe nimeze umeze neza cyane kondewa wasiritse bimeze bite ko ngusanze kugasima k'abakobwa ubushize nasanze hano we kuri kano gasima waje gukora iki yewe anagasima rero abo bakobwa asanze ni inshuti zanjye tu ne bari abicuruza baba bacuruza bose babeho gute kandi ubwo buzima none se aho noneho tugiye kuganira ntawe uriyo ntawurinda wabugabo urabona indaya byanditse hepfo nawe ndi ariko se byemere rega iyo wemeye ikintu oya ntabwo ndi indaya njyewe ntabwo uriyo ukora iki none kuko ngusanze kugasima ka njyewe ahubwo buriya bisuko nunkora okay ncuruza utuyoga twamake utuyoga twamake abantu bine habashobora yego donc ngacuruza na pre-dance na pre-dance aha aho rero tugiye kuganira ucuruza na pre-dance kuri bano bantu ariko numvise bo nta n'ikintu numvise zibamariye numvise n'abakizimbabwe babe n'abakizimbabwe barabemera n'abatazifite byose barabyemera no kuvuga ngo rero wowe abakiriya bawe ni indaya n'abagabo b'indaya sha kabisa kuko nyina ari nk'umugabo uza akanywa nk'utuyuki dutana akambwira ati nshakira umwana wa make ariko ubundi akayuki ni agake akayuki nyine bwa buyoga bwa make bwa
magana abiri mirongo itanu umuntu aba ashoboye kugura nkanjye ushoboye kuturangura nyine nibwo niko gaciro mba mfite k'amafaranga kayo mafaranga noneho ubwo buyuki iyo ubwo buyuki iyo babuguze cyangwa abakobwa bakabugura bubafasha iki nabo bagabo baba babukeneye ubuyuki rero butuma uhiga amafaranga abasha kuyahiga neza ari muri furi kugira atabona uri kumutereta sate kuko iyo amaze kubunywa twinjire muri icyo kiganiro umutereta sate iyo amaze kubunywa busa nk'ubwo buguma amaso nyine ugapfa gutora kuko ushaka nyine amafaranga ugapfa kujyanira aho ngaho ni ukuvuga ngo mbega muri make nubu bafasha guswingarara kugira ngo wabonye wese aze kumva ubundi babwita ubumanura jipo ubumanura jipo uhita avuga imanura neza harya tubwiye ngo witwa nde njyewe banyita Ange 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 ndashaka utubwize ukuri nubwo ucuruza ubwo buyoga wowe umugabo ufite inote nyinshi ntumwiteza oya Ange wihita ubeshya rwose none se ko bavuga nk'iyo ugendana n'abajura nawe ubu uri umujura none ukaba uri muri karitsiye y'abakobwa bakora ako kazi kandi bakaba aribo bakiriya bawe yenda ushobora kuba wakwanga ibindi bigabo bitambutse ari bibi bidasobanutse undi yaje nawe afite gafaranga kagaragara wowe ntumwara shawapu pe njye nage ndacyari umwana ntegereje umugabo ufatika uracyari umwana ufite imyaka ingahe ufite 20 ubwo se ubwo uri umwana ndi umwana cyane oya ajyane narabona icyo nshaka ndacyari wese ufite umuntu mukundana ntabwo ndamubona ahubwo uzamunshakira uretse wese dukundana njyewe se njyewe njyewe wanyemeye ariko nawe urakuze sinakwemeye njyewe se ifaranga uzi umugabo ufite amafaranga ko ariyo avuga usurayafite genda ayafite ariko uri kumbona ndi kuguha njyewe nshaka abantu bafite gutya ikibazo rero impungenge mfite ni zimwe ubu nkanjye rero nakakwemeye ariko ngusanze ku isite y'abicuruza nawe rero urumva ndagushidikanyaho ubu rero kugira ngo unyumvize ko waba nawe udakora ako kazi biragoye nubwo ubaha utuyoga ubuzima nsanze ku isite ndi gushaka ubuzima ese ku myaka nyuma 20 njye mu muhanda nanjye nicuruza oya nuko ngusanze kwa hano hanze kandi ari agaseta njya mbasangaho ndavuga ntekanganire n'uyu mubebi nawe numve ko ari buhuze n'ibyabariya aha reka twinjire noneho mu kiganiro nshimye kuvuga ko wowe atari byo ufite inshuti zawe z'abakobwa b'indaya aha ndashaka kutumbwira numve ko wabusanya nabo cyangwa wahuza nabo ubuzima babamo n'ubwo banyuramo ni ubuzima bumeze sha reka mubwire pe nagiye mbona nyinshi imana na benshi ariko impamvu nanjye nafashe umwanzuro wo kutabikora nabonye bitari byiza baca mu buzima bugoye ariko wabikozeho ubivamo tubyemeranye ntabwo nigeze mbikora ariko gusa igitekerezo cy'ubuzima bubi naciyemo nkashaka kubikora narakigize ariko ndebye uburyo babaho none se hari amakuru mbambwira ngo bajye bacurika n'abagabo ngo rimwe na rimwe iyo bajyanye n'abagabo bakabajyana aho baba ngo hari igihe ngo usange ikindi kigabo gituramye munsi y'urutara noneho wa wundi yenda uba uri munsi y'urutara numvise ngo hari igihe aba ari umugabo we uhoraho noneho yaza n'undi akaza akaryama ku gitanda bakamucurika ibyo bintu ayo makuru nawe urayazi sa ibyo bintu bikunda kubaho nibyo nanjye nashatse kugira ngo tubihure ariko uzi impamvu hari igihe mugabo wewe aba adashoboye nko guhiga nyine ifaranga ateho madamu genda ushake abakiriya umwereke uburyo akazi tugabo akagenda akamuzana ikigabo kimuhaye make kandi mu ikofi aho nari mu rukofi nyine amafaranga bahita nyine bamucurika bakayamwiba kimwe nk'uko natwe baduhemukira babahemukira mu buhe buryo rero uzi ko biba bigenza hari utahana n'umugore se akamwima yo bavuganye cyane ahubwo akanamukubita akaba ati wakigenga ugiye twavuganye uratubeshya Ange ibyo bintu si ubwo umugabo yabikora amaze kurya itungo yabikora apfa kuba yumva yuko ikibazo cye gikemutse akavuga ati aho bigeze reka noneho nanjye muhemukire ubundi tekinike ni ukwishyuza mbere aramutse ntawe urajyana n'umugabo muri izo nshuti zawe ngo ajyane n'umugabo noneho amafaranga bavuganye ayamuhe nyuma yamwambura amaze kumurya
Bibaho. Niko bwambize bavugaga guhemuka abantu. Barabahemukira cyane. Ugasanga arabikoze cyangwa se niyo presidence ayimutaye mabyimbyinda. Uso niba mwishyuye igihumbi akamutamo presidence akira mu maririke. Afite abana agomba no kujyana ku ishuri. Ujya wumva ibiciro bakorera ari nk'amafaranga igihumbi baratera. Eh, none se nk'umuntu yagiye cyakira cyana cya 500. Nitanyihega da. Kandi ubwo ngo mitankura amagara. Kandi kiba gifite ku mavodo eh. Eh nanjye ndebe cyana kiza bitewe n'uwo muntu urukofi namubonanye. Hati niba afite ikofi kamushakira umwana ufite ikibuno. Aye nazo. No no umugabo ubuse bahita bajya he? Muri murano mazu nabonye ari ahanga. Sha ubuntu buri nzuri kubona hano. Irimo umuntu. Ba buri nzuri mwana yose abari umugore n'umugabo. Eh. Ariko mbega n'ukuvuga ngo ahanga aha ni nk'uturoge. Umubonye abafite umuntu bari kumwe cyane kimwe wowe wenda uje wowe ukamumbaza bitewe n'agaciro ndi kukubonana n'ukumeze eh bitashaka kubibikira na nagutiza icyumba eh uranije eh kuko mbona utari inyama leo nibwiye unije iyo nije icyumba aha bitangiye kuryoha iyo nije icyumba nguhangaye cyangwa uriya mukobwa guhangaye eh unyishyura n'umuhungu niyo tuba twabivuga niwe muba mwabivuganye ariko mu bahungu kuki baba badashobora kubajyana aho baba biterwa n'iki hari giye bafite abagore hari giye biba bimeze hari giye bafite abagore nge nkunda kugana nabo ngo benshi babona yuko wajyana nyemere nk'agahungu hari giye bavuga tujyana ndaya mu rugo amara kuyigezayo wamara kuyikora igashaka gukwama ikumva ko yaryama nko ku matera nziza ikanga kuva eh wabwiye ati taha ngo banze ngurire byeresha tumwana ngo ne gutaha ubwo rero bigatuma nyine tutabajyana bajye batujyana aho tuba aho baba nyine No, rimwe na rimwe none se mu biganiro byabo byabo bakubwa b'inshuti zawe sibyo harimo uko harimo abajya bakubwira nabo ko harimo abagabo batabagore babo bakaza mu rugo bakaza kuryamana nabo hano mbega bakaza kubashaka nkatekawe bakavaka bashaka nyine ntibabagira abagore ariko kwiyaranja kwa kundi umugabo asize umugore we mu rugo aje hano noneho niba aje ahangaha ni akaza kundaye abo bagabo barahari reka da aha gusase igihugu cyose cyarangiritse wa mugabo oya gende niyo waba uri umujyana yagushatse uwo munsi nibizabuza kuza kundeba ngewe rwose uravugije gore none si yaje araza kanabivuga ati ndubatse cyangwa wapi urumva yabikubwira ari cyo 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 iyo bizi ati gutya nabwo cyahita kubwira ati wapi ntaga ndyohereza nje kukwirega kugira ndamunagabanye igicira ko musanzwe muri inshuti ariko nawe urumva uri gushaka amafaranga musanzwe mutari inshuti ibyo ni wabimubaza cyane rero nuko abikora akakwishyura akagenda nawe ukagenda n'ahandi hantu mwongeye guhurira bikarangira ubwa muryohereza kurusha umugore we uzagaruka kongera kumumbaza icyo gihe mpita mvuga ati ibintu byabaye wane icyo ukiri aho ngaho ukiri aho muri aba bakobwa iyo barangiye iyo baje nk'uko nkwa ari ibigabo biri kunywera iwawe bikaza bikakubwira biti ndabona wansindishije wampaye uducupa nanyoye genda ushakira umukobwa cyangwa umpamagarire kuba muziranye aho bakobwa iyo bahamagaye hari ikintu baguha keretse iyo bamenyeshe naho regarage bakubitana n'ikigabo bakagisopa bya danje bagahita bamuzingura bikomeye babamara kuki bakavuga ati ye anje fata noreze akira noreze nakizingura na muzingo wa mugabo burya arafite ikofi nkavuga ati rahira ati kuko byo ndangira abantu ngabura nanjye ndeye nkwita mvuga ati kabisa niba ngure noreze byiri nifite ntazakurangira cyane nuko atari bungaruka imbere ngo wa muntu yaranyibye nanjye nkwita nkwita ati se narebye mu mutima cyangwa se uko wabonye ikibuno nyine ugashima Guys ikiganiro ni lifestyle ndi kwiganirira na Ange n'umukobwa nawe utuye hano hakurya za Gikondo utuye hano hakurya za Gikondo twasanze nawe ari kutubwira ubuzima bw'abantu bakobwa babamo we yavuze ati jyewe ntabwo ariko kazi nkora ncuruza inzoga zitwa amabuye n'ibindi ati nizo bakunda cyane nizo ndi gucuruza noneho nashatse kugira ngo nyereke ishusho y'abantu bakobwa n'ubuzima babamo ariko hafi ya byose ibyo bambwira nawe ni nkabyo ambwiye Ange hanyuma rero amahitamo yawe ntazagorana guhitamo umugabo ukunda bitewe n'ubuzima n'abantu uhura nabo ibyo bakora wowe ntabwo niba utari materialiste cyangwa se utari niba umukobwa udakunda ibintu ibi bintu ubona hano kuri iyi mihanda
ntabwo bizatuma nanirwa guhitamo umuntu muzabana sha reka ngubwire none narebye ubuzima ngona nshobora kwiyangiriza bitewe n'ubuzima buri kuri yego yego ndavuga ati kamitemo gucuruza ibintu bisebeje niho byanyangiriza ubuzima ariko mbicuruze kugira mbone amafaranga nanjye rero mbona abakira bitewe n'ukuntu ndi shop nawe murabibona this is lifestyle y'abakinnyi bo mu butumwa bugufi kora subscribe share comment biremewe muzamuturemere nzaguje uravuze ati muri kano gace nawe mwabyumva kimwe kubera iki kuko nzi ubuzima bwabo cyane ketse ngiye nk'ahandi hantu ngo byanyorohera ariko abari nabo none se nk'aburi yahageze nk'ugukunda kuri YouTube nk'uko bakunze undi twigeze gukorana ikiganiro buriya wabemera abo cyangwa nabo wababenga byaterwa ni nk'iki rero hari conditions zawe zatuma mukunda n'izihe conditions za mbere burangiye kuko nabonye ibintu ubuzima nk'ubwo mbajije ntabwo nkunda umuntu w'umusambanyi mukunda umuntu w'umusambanyi urafuha ndafuha wese n'usambanyi wapi kandi nabikunda ntabwo ubikunda nyine ndi kubyumva ariko jyewe icyo ndi kwibaza ni kimwe niba utabikunda urashaka kumbwira ko mu gihe habuze nk'amafaranga waruzi ubusama abandi babonagamo amafaranga utakwibeta ngo nawe urebe ukuntu wiyaranje icyo gihe njya kukigeramo nzaba narabonye umukunzi wa nyirana vuga rero umugabo ukunda agomba kuba yujuje ibiki uwo wumva wakunda sobanura ibyo wumva yaba yujuje ni ibiki ibyo yaba atujuje ni ibiki donc uwo wumva we wakunda kandi ndabona uri umukobwa mwiza uri kuri Blabeauty uri aho ngaho nyine ariko isetana gusanzeho niba niyombi ngaho utubwira twumve izo muntu nakunda se icyambere ni ukunyereka urukundo n'ubwo bwa mbere ibindi bintu kwereka urukundo yego ariko akansezanya ubwo kari njye njyenyine ku isi kwere ari wewe wenyine nta wundi muntu babafatanyije icyo cyizere se wakimuha ushingiye ku ki nakimuha ushingiye ku ki uburyo yanyitwaraho uburyo yanyiyereka kenshi ibiganiro twagira na njye ndeba kure yego nibyo byanyereka ureba kure kuba mwiza ureba kure ku buryo wahita umenya ngo yarakubeshye cyangwa ntakubeshye sindeba mu mutima w'umuntu ariko ndeba kure tu kujya nawe ati nubwo mbeshya ibishoboka bidashoboka ntabwo ajya bimbeshya ariko Ange yenda tujya ku musozo w'ikiganiro ubu haje umugabo muri iyi karitsiye kubera ko yabaje akabona abakobwa bari hano bose akabona ari nta kigenda akumva ntawe n'umwe yatwara akakubwira ati mfite ibihumbi byanjye 40 tugenda umpa gaturo hari icyo byagutwara koko narabonye umukunzi njyewe waragize ute narabonye umukunzi ibyo byo wenda nabikora warabonye umukunzi wabikora kandi aribwo utakabikoze waramubonye wese impamvu nabikora icyo gihe afite kuyazana agira angerageza arebe uyu mukobwa kuko birakwiye ariko ndamutse mwanjye ahita avuga ati umukobwa ni muzima aho ndamutse mubonye nabatse n'undi ko namubonye reka nyakore ibyo bizabone ko mfite ikofi rega ubuzima turimo uragoye aho none utangiye kuvuga neza mu yandi magambo umuntu ushobora kuba yagushukisha ayo mafaranga nuko byaba byiza ariko waba warabanje kubona umugabo nibyo byaba ari byiza ku ruhande rwa mu gihe utaramubona mu yandi magambo ntabyo wakora abandi baba baza ari ukungerageza bashaka kureba uwo ndi we ese uko yitwara niko ari njye nitwara nk'umusaza muri karitsiye nitwara nk'umuntu umeze nkabo kubera ko nkorana nabo ubwo rero babibona bakaza kungerageza kujya siko mba ndi mu mutima yego aha tugeze ku musozo rero w'ikiganiro agira icyo ubwira abantu bagukurikiranaga nk'abantu bafite hari abakobwa buriya bashobora nabo kubona ikiganiro nk'iki bagahitamo ubuzima urimo hari n'abandi bashobora kukubona bakakwibeshyaho gira icyo ubwira abagukurikiye kuri Rwanda Paparazzi TV hanyuma ubutaha nitugaruka nabwo turaza gusaba bazaduha ikiganiro abakobwa nibo ndi buherewe yego ubuzima mbayeho ni ubwo gushaka amafaranga wirwanaho ariko ubwo ubuzima ndo si ubwo kwiheba ngo ngiye ngiye gushaka ngo umuntu nyine ngo twaryamana ngakama ngo amavuta meza ngo umusatsi ngo inzara ubundi umukobwa wese ajya acika intege yabanje kugerageza byanze yego
abone gucika intege okay ku bahungu nabo baje bagura abantu bazi ko bafite kofi kandi bagura abantu bazi ko amwe bayizigamye mu mahomu to twebwe turebo kuko lekuvuga ngo urumva ko tangiye kuvuga neza no kuvuga ngo nibajya kuza mu bagore nkaba baba ari hano baje baza harayo basize kure ehwana niyo ntama nabagira ko nge mba mfite imwe kuko mbategereje umwe muri abo baba bazi ko nibaza bakasama uraya barayo batwara ariko ni nabyo nibyo rwose nandi mfite gusinda ubuyoga bw'insi nabo ufite nka bitanu wase bumbure na 300 mwibahora nka mwibona noreze nko buzima nawe iyo ucuruza inzoga mu yandi magambo hakagira uguha menshi ntusubiza oya ndamugarurira ese namusigite cyo mbanza vaye umuse ariko tuvuge yagombaga kukwishyura nk'ibihumbi nk'icumi yagombaga kwishyura ibihumbi icumi ariko kabona umukubise umubwiye ko ari 13 akayaguha ntabwo usubiza icyo gihe umuntu uzanywera icumi aba afite uramuhenze mpita amubwira ati 13 nkabirenzaho bya byerenye ariko kandi agenda yishimye ntabyo aba yamye yewe wewe nzahagaruka nsabizi ko amwibyerekeye byose ni hano mu mutwe byose ni mu mutwe ubundi ukoresheje mu mutwe byose bidashoboka iyo ukoresheje ubujiji byose biragupfa yego niba ushobora no kuyamwiba akabimenya avuga ati umukobwa azi ubwenge anyibye neza cyane akanagenda y'imyozi imyosotisha nubwo nzahagaruka ariko aranyemeje pe uwo ni Ange twaganiraga mu kiganiro Lifestyle kuri Rwanda Paparazzi TV n'abantu banjye nkunda kwiyiziramo hano tukiganirira bakatubwira ubuzima bw'abantu butandukanye rero nawe turasa naho bageze ku musozo wa kino kiganiro Ange dusoza kino kiganiro nyuma yo gukorera ha urifuza kujya gukorera he kuko iyi seta numvise uvuga ngo ndayivaho wumva wifuza kuba wakorera hehe kugira ngo ubucuruzi bwa bugende neza njyewe mbonye ubushobozi nyine najya ahantu heza ko nanone hakora ikintu kitananya n'aba bantu banjye kuko aba bantu banjye barinjiza cyane muri make aya mazu yaha navuguruwe ni naho washira akabari bakajya bakuzana simva no kuvuga urugo bamaze kumenya aho najya hose bavuga ati tujye kwa Ange nanjye ubwo aho najya nakubitaho icyapa nkavuga ati aha ni kwa Ange bakajya baza urakoze cyane Ange Imana iguheze agire kutareba se abantu bawe ngo basezere iyo twaganiraga ni Ange aravuze ati jyewe rwose nzaca inyuma umugabo twashakanye mu gihe ntarashaka ntawe uzagira uti Okay. Imani guheza gere. This is Lifestyle. Yabakinnye bo mu butumwa bugufi. Kora subscribe, share, comment biremewe. Muzamutureme.